Urumva hitima Kiyovu Sports ni bacunganwe n'ibivugwa kuki bivugwa muri Kiyovu umwuka mubi kandi bivugwamo ntibivugwe muri Kigali muri Murera muri police tsindwa ibivugwe muri Kigali tsindwa ntibivugwe muri za ryo koze tsindwa nabyo kuki akuka akukotsika ari muri Kiyovu kuki akukotsika ryamye kwa Kiyovu hari umuntu wanditse ngo hari umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo iyo umwami akunda ubuki ngo bagaragube baba bavumva ngo niba bosa akunda amagambo nyine ngo bazayamugobazaya abavumvu n'abajya guhakura ubuki abavumvu n'abahakura iyi minota rekanye Marine amasegonda make Marine FC muri Marine umuririmo kwaka ndahera ku munyamama wanga abo ntabwo yorohewe bita ndahiro Ndahiro Rafiki ashobora guhura n'ibazo bikomeye azirikize muri aka kanya tuvuga n'inama irateranye y'igitaraganya irimo guza president wa Rutsiro president wa Marine president wa Itenseri bahaye amafaranga umunyamabanga Marine kujya kugura file ize shundura nyine zo mwizamu bamuhaye 300,000 aragenda ze shundura zitari zo za pirate kuburyo Marine ari giye guterwa forfait jo bundi nakogori Rutsiro ari giye guterwa forfait nane makipe kuburyo babaye none ngibabogera ko
z'amazamu impamvu y'intebe n'impamvu y'indihe ntabwo ariko byinshi muri bo byari biri ku mutwe wa ESG kandi yahawe yagiriye ukizere na abantu ba Rutsiro abantu ba Marina abantu ba Itenseri so kuri Ndahiro rero mufatisha ku murongo wa telefone kugira ngo mubaze nyirizina nawe duhidonido ariko muri Marine ntibihagaze neza ikindi Marine hari abakinnyi bamaze imyaka hafi kwisa nugerageje kubibaza nugerageje kubivuga ngo Ive ntabwo amuha umwanya ugoma mucanye umwe mu bakinnyi yambwiye arambwira ngo kuba tudahabwa agaciro bakivuza ko tuba umusaruro ntabwo nshobora kwiyangurusa sinshobora kwiyangaje ngo nitange sampurusa kandi kontranye igiye kurangira mbizi ko hari ibyo Marine ngombe itampaye icyo nibaza gikomeye cyane hano ni Marine abari bayijejwe cyangwa bari bayifite mu nshingano barayirekuye ikipe barayiretse ushaka gukora ibintu byose ariko uburyo umwana bamwe makinyi bambwiye bati iramanuka kumanuka rwose ikipe ni haba hari mutenda ko ari ikipe ya gisirikare eh haba hari uko yana kose haba hari ibintu kazu haba hari ibintu wakoraga rwihishwa ikipe yitsinzwe gutya ikipe y'ingabo zirwanira ku mazi mu mazi haba hari ikintu kibyishye nyuma abantu niyo mpamvu babicukumbura bakabimenya n'abakinnyi bakabomora bagashyira hanze abakinnyi ba Marine ntabwo Marine ari ikipe itsindwa imikino ingana gutya imaze gutsindwa ingahe icyenda ntigezemo Marine imaze gutsindwa match icyenda batsinze match imwe rega yonyine ni match yonyine ya Itenseri